matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakere nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe Reka basuhuze mbifurize ikaze mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Akarere ka Gisagara karakataje mu kuzamura ibikorwa biteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Mu kubigeraho abafatanyabikorwa bako bahisemo kubigiramo uruhare rutaziguye aho baba hafi y'abaturage maze bagafatanya n'akarere mu bikorwa binyuranye bizamura imibereho myiza yabo. Umufatanyabikorwa Concern Worldwide we yafashije abatuye Gisagara kugera ku mibereho myiza binyuze mu kubaka amatsinda yo kuzigama no kugurizanya gufasha abatishoboye kubona aho baba ndetse no kwigisha abatuye Gisagara guhinga neza ndetse bakeza binyuze mu buhinzi bukorwa ku buso buto. Ibi ni byo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza Gisagara. Njye ni Theo Breze Kigabo, ikaze kuri mwese. Leta y'u Rwanda yashyize imbaraga mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage, hashyirwa imbaraga mu gukemura ibibazo byugarije imibereho myiza yabo, human security issues. Mu kugera ku ntego, uruhare rwa buri wese ruba rukenewe. Abafatanyabikorwa ba Gisagara nabo bagira uruhare mu guhangana n'ibi bibazo byugarije imibereho myiza. Concern Worldwide mu mirenge ine ya Gisagara ikoreramo iyo yashyize imbaraga mu kubakira abatishoboye guhinga neza kandi ku buso buto ndetse no kwizigamira binyuze mu matsinda. Aho bakiwe na Concern Worldwide mu karere ka Gisagara, uyu munsi bishimira ko batuye neza kandi bagashima leta y'ubumwe kuko bafasha kubona icumbi. Aho nari ndi mu icumbi rwose sinabonaga uko ndyama, nararaga mpagaze kubera hari hatoya, ariko ubu ndashima Imana na Kagame Paul namwe nk'abapfugizi bacu mwadukuye ahaga na leta y'ubumwe. Mbega aho yadukuye niyo tugomba gushima cyane cyane kuko ubu twabonyeho duhenge ku musaya. Yewe ubuhamya namuhubuhamya nari mbayeho nabi ntuye ahantu hakabije, ariko ubu buhamya namubwira ati ndashimira leta y'ubumwe kuko leta y'ubumwe yankuye ahantu ntarinzwi ishyira ahantu hagaragara. Ubu leta y'ubumwe yose ni nkahinzi. Uburyo bwo gushyiraho imirima ashuri ni imwe mu bifasha abaturage batuye mu karere ka Gisagara kumenya guhinga ku buso buto kandi bakabona umusaruro mwinshi. Ese imirima ashuri ikoreshwa ite? Ifashije ite abatuye akarere ka Gisagara kuva mu bukene bukabije? Birashoboka kubera ko iyi mirima shuri twifashishije ino mirima shuri duhinga ku buso buto tugasarura umusaruro mwinshi utuma twihaza mu biribwa, kuko burya icya mbere y'umuntu yariye ahitaza abasha no kugira ikindi akora ku ruhande kimubyarira inyungu. Noneho ikindi twari twahinzemo amakaroti twari twahinze kuri metero 10 kuri 7. Aho ngaho twasaruyemo ibiro 92. Buri munyamuryango yabashije kugira imboga atahana mu rugo izo za karoti kugira ngo zibashe kumufasha mu gutegura indyo yuzuye. Izindi barazigurisha kuko ntago bari kuzirya zose ngo bazimare, zari nyinshi barariye basagurira n'isoko. Akarere ka Gisagara abenshi mu bagatuye ni abahinzi n'aborozi. Amatsinda yo kuzigama no kugurizanya yafashe abanyamuryango bayo kuzamura ubuhinzi bwayo. Aho bakodesha imirima yo guhinga bakabona imbuto nziza ndetse bagura n'inyongeramusaruro, byose biturutse muri aya matsinda. Mu itsinda ryacu turi abahinzi, turatisha imirima tugahinga. Twahinze, duhinga imboga, duhinga ibishyimbo, duhinga pwavuro, duhinga karoti, duhinga amashu. Ibyo byose iyo bimaze kwera hari igikoni cy'umudugudu, igikoni cy'itsinda batwigishije guteka,
tukaya duteka ibyo kurya indyo yuzuye harimo imboga harimo ibyo byose navuze ndetse ninjanga tugura mu maduka ubwo tuma kimara kwiga guteka twagiye no mu ngo zacu natwe duhinga imboga duhinga karoti duhinga poivro duhinga ibishyimbo duhinga ibijumba umva ubu ngubu turarya indyo yuzuye nta mwana wacu kirwara bwake nta mwana wacu kigaragaraho imirire mibi ubu twateye imbere ubu ngubu umuntu nakangurira n'abandi kugira ngo bige ishuri ryo guteka noneho kugira ngo bajye bamenya uko bagomba guteka indyo yuzuye mu ngo zabo mu ntangiriro ngo ntibyari byoroshye gusa uko iminsi igenda abagize amatsinda yo kuzigama no kugurizanya bagenda abona ubudasa bwayo bigatuma bishimira kuyabamo uyu munsi ngo amatsinda amaze kubafasha kugera kuri byinshi batari bafite kandi kubigeraho byari kubagora itsinda ryacu turitangira twaritangiye twumva ari ibintu bitadufasha ariko tugeze hagati tumaze kubona ko ukeneye inguzanyo aza bakazimuha za nguzanyo zikagenda zikamugirira umumaro mu rugo uwabuze imbuto akayibona uwacikanywe mu kubaka akabona uko yubaka udafite itunga akabona uko arigura twasanze ari ibintu byiza cyane gukora itsinda bituma turikomeza ndetse n'abiganyiza bakuza noneho batangira kwitabira babonye umumaro bagenzi babo bagenda bakuramo urugero nkanjye nari nacikanywe mu kubaka igikoni nsigaranye udufaranga duke kuri sako ariko ndashe ku ntego mpita nongerayo nari nsigaranye kuri sako mpita nubaka igikoni ubu igikoni cyaruzuye cy'ibyumba bitatu ubwo uko icyo gikoni hariho n'ikiraro cy'itungo noneho abandi nabo bagenzi banjye hari abagiye bambwira ibyiza bagiye bakuramo harimo abaguze amatungo hari abaguze ibikoresho byo mu rugo harimo abatishijeho imirima harimo abaguzemo imyambaro y'abanyeshuri ubwo muri make gisanga itsinda ari igikorwa cyiza tumaze kurasa ku ntego twabonye tutarikira aho ngaho duhitamo gukomeza itsinda kuko twabonaga ridufitiye umumaro nkurikije iterambere aho bari bari naho bageze kuri ubu ngubu urabona yuko ngiyo ndebye mbona bari gutera imbere kuko iri tsinda barimo iyo umuntu agize ikibazo mu rugo ashaka gukemura nko kugura itungo abasha kuza bakamugurizamo amafaranga akagenda akagura rya tungo amafaranga akagenda akashaka akayagarura muri rya tsinda noneho igihe cyo kurasa ku ntego cyagera n'aya mafaranga yo akaba arimo yizigamiye agahita ayakoresha ikindi yateganyije akurikije n'intego yihaye agiye gutangira ubwo bwizigame bwiwe mu karere ka Gisagara ubu harabarizwa amatsinda yo kuzigama no kugurizanya asaga igihumbi aya matsinda uretse gufasha abaturage kwishakamo ibisubizo ku mafaranga akenewe yanabafashije kuzamura imyumvire muri gahunda zindi zinyuranye zizamura imibereho myiza yabo aya matsinda kandi yanafashije kuba bakwegera ibigo by'imari ngo babashe no kuba babona inguzanyo nini yo kwiteza imbere akarere ka Gisagara ubwo duheruka gukora ibarura mu kwezi kwa cumi twari dufite amatsinda 1,631 amatsinda twasanze ari uburyo bwiza abaturage bihuza bahuriye ku ngingo yo kwizigamira ariko twaje gusanga ari uburyo bwiza bwo kugira ngo bahindure imibereho myiza uyu munsi rero hari amazu ubona bari bamwe bari kwizamurira bubaka guhinga ku buryo bugezweho wabonye ko harimo hamwe aho bahurira bakora umurimashuri noneho uwo murima buri wese akazajya kuwukoresha mu rugo bakaganira kuri gahunda zitandukanye kuri gahunda nziza za leta zitandukanye bakaganira kuri gahunda yo kuboneza urubyaro bakaganira kuri gahunda y'isuku n'isukura bakaganira kuri gahunda yo kugira ibyangombwa by'ibanze mu rugo no na gahunda y'amakimbirane tukabasobanurira n'amategeko y'umuryango iyo bahuriye hamwe buriya bagenda bagiramo n'abayobozi byinshi biri gukorwa kandi imihigo irakomeje ibikorwa byo guhashya ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage bizakomeza kandi intego zagerwaho imbanza bigwiza Gisagara isonga mu kwesa imihigo iki cyari kiganiro isonga mu kwesa imihigo ngina Leteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.